ikintu cyiza yavuze ibintu bikomeye bigaragaza leadership and bigaragaza ko yirenze kwirebaho akarebera rubanda. That's leadership. Cya kabiri bigaragaza activism, kuko hari abantu benshi badashaka ukuri ko Yvonne avuga ko kujya hanze babona aho buririra, they take it out of proportion bakabigira byacitse naho naba n'umusaza rukukuri. Ibyo myumvire kongera kugaruka. I would pick up arms and fight you. Uko wabo base nkagwa ku rugamba. Kandi naho haza umuntu ushaka kumara abahutu nabwo narwana. Ntabwo ndi activist w'abatutsi, ndi activist w'abanyarwanda. Robert Mugabe hari agasije twavuganye muri mugoroba nifuje ko twaganiraho twakavuzeho gake cyane muri groupe ya WhatsApp. Umuntu uri kuvugwa cyane muri iyi minsi uriya mudamu Idamange irya Mugwiza Yvonne, nabonye nawe atari kubivugaho rumwe, nawe wari ufite position yawe, sindi buyivuye kubera ko turi kumwe. Iyo turi kumwe you wanna give it. Mbere na mbere wumvise gute navuga ngo ibyo yatangaje, noneho uri kubona gute reaction zabyo ku mpande zitandukanye? Urakoze, cyo ni ikibazo cyiza cyane. We ikintu cya mbere, first things first, bwari ubwa mbere numvise umuntu ufite amazina witwa Idamange, ni ubwa mbere mu buzima bwanjye. Irya Mugwiza ni ubwa mbere, sidahura nawe simuzi. Ariko video nje nabonaga kuri Facebook bamuvuga ngibaza so Idamange yavutse ni umuntu muri opposition. I had no interest at all. So kuva ruva umuntu yabaye ikibazo. Kuri Twitter mboni nambara yavutse. Umuntu upfobya jenoside iki. Ariko bamuvuga nuriwe cyo gukurikira ibiganiro bye nshobora no kubibona. Ibyo rero ndabisubiza mu buryo bubiri. Nimvuga ko mbisubiza mu buryo bubiri abantu babyumve neza, be kuza kumva uburyo bumwe ngo ari bwo batwara batarumva ubwa kabiri. Uburyo bwa mbere ndashimira Yvonne kuba yarashoboye kuvuga, maze imyaka kuva 2003 kugera muri 2021 n'imyaka ingahe? 18. Urakoze. Maze imyaka 18 nzi how costly it is to speak. Abantu batumva urwongereza muri make umumaze inzuzi iyo myaka yose uzi ko kuvuga ari ikintu gikomeye cyane, gikomeye cyane. So kuba yarashoboye kuza akavuga ndabimushimira muri iki gihugu. Icya kabiri, nyiri kuri icyo cya mbere ndashimira no kuba yarateguye ibyo avuga akabyandika. She's smart kuri jewe. Ariko ikindi kintu cya kabiri, content ifitemo ikibazo. Content ifite ibibazo, ifitemo ibice bibiri. Hari ibintu avuga biri byo byinshi, ariko hari ukuntu reka garuke ku kintu nita activism. Ikintu cyitwa activism, gukora ubuvugizi. Ntabwo yavuze mu izina rye gusa, yavugaga twebwe abanyarwanda, twebwe iki. So that is activism. I know some of the institutions ntabwo bakunda activism, ariko genda yikunda. Umuntu kwirebaho agasigara areba ibibazo biri muri society. That is activism and that is leadership. Igisigaye ubukeneye gufasha uwo muntu kureba uburyo akora ibintu bibiri. First, master the language uri bukoreshe muvuga ibyo uvuga. Two, master the content.
ku masitaringa nabyita gute mu kinyarwanda? gukamirika cyangwa se gutegura neza nonosora neza ururimi ugiye gukoresha uvuga, ndetse unanonosora ubutumwa ugiye gutanga. kunonosora ururimi bituma wiyongera abantu bakumva uri bukoresha. icya kabiri, kunonosora ubutumwa ugiye gutanga bituma udakora ikintu nita self sabotage, kwikoramo cyangwa se kwimeninda, kwisabota, kuba nari ngambiriye icyiza ariko njye nkabyica. si byo nabivuze, kwimeninda buriya, kwimeninda haba harimo ibintu byinshi bibaye strong cyane, biba bibaye ikindi kintu. kwimeninda ni nk'uko naza nshakisha umuntu wanyibye, nzi ko ngiye gukubita umujura, nkakubita umuhungu wanjye wari witwikiriye ikigunira, namwitiranyije n'umujura agapfa. ntimeninda. ariko this is self sabotage, kwiyicira ubutumwa urimo gutanga wowe wenyine, kwibera inzitizi z'ibyo urimo kugabura. ufata ibiryo wabitetse neza, wakoresha imbaraga zawe zose, wabijya kubigabura, ukabigaburira ku isahani itoze. That's what she did. gute? urakoze cyane. ikintu cyiza, yavuze ibintu bikomeye bigaragaza leadership and bigaragaza ko yirenze kwirebaho akarebera rubanda. That's leadership. icya kabiri, bigaragaza activism. nanamusaba ngo ayikomeze, ndamushimira. ariko content ye ari sabotaging. aravuga ibibazo by'ubutaka, ndabyemera, birahari. aravuga ibibazo by'imyanzuro ya saa sita z'ijoro yo kugumisha abantu mu rugo, ndabyemera, icyo ni ikibazo. sinzi impamvu imyanzuro ya kabineti za saa sita za nijoro umuntu yararanye gahunda ngo bugacye ngo nuva aho uri. ibyo ndabyemera, bakagombye guteguza abantu. akavuga ubukene, akavuga imisoro ku butaka. kugeza ubu icyo kibazo ndacyagifite. who owns the land in Rwanda? ninde nyiri ubutaka mu Rwanda? ese leta niba uvuga yuko ubutaka ari ubwayo, yo yabukuye he mu mategeko kugira ngo leta yigire ubutaka? nuko ubutaka buba ari ubw'abaturage. nta kuntu leta ubwayo igira ubutaka. leta n'abaturage. ariko nivuga leta ndavuga ubutegetsi. ubutaka yabugira ute? kuko ibyapa bahereza abaturage ni ibyapa bagaragaza ko ari ibya burundu, ariko ni iby'imyaka 99 kandi bigaragaza yuko ubukodesheje. You get the point? ubikodesheje kuri nde? wese yabubonye ate? icyo ni ikintu gikomeye mu mategeko. who owns land in Rwanda? hari abantu babufite ariko bafite titre de propriété. iyigihe kingana iki? wari wasoma ku cyapa cy'ubutaka? ntabwo iyo. icya kabiri, kubera iki wabusorera? niba ari ubwabo barabusorera nde? icyo ni ikintu gikomeye uriya mukobwa yavuze, uriya mugore yavuze. ariko ni n'ikintu n'abantu benshi, na Ingabire Makire yabivuzeho, ikintu cya na leta cyo kubyuka ikavuga twongereye ubukode. come on, am I renting a house? tuvuge ko nayirentinze. ntwese urareba ibintu yavuze bifite ishingiro, ariko hageze hagati ari sabotaging. sabotage mwita gute mu gifaransa? sabotage. ari sabotuing. ari sabota mu gifaransa. ari sabota kabisa. igifaransa ntabwo kijya mu bintu byinshi. kugereranya ibintu byanuza as a weapon, ingamba zo kwirinda covid as a weapon. yego, ingamba zimwe zirabangamye kandi mu by'ukuri zirabangamye, ariko icyo cyo ko zibangamye, inzego z'u Rwanda z'ubuyobozi zirabyemera kuko ntari mahitamo. ariko amahitamo arahari. ahubwo izo ngamba ni gute zajya ziganirwaho, kuko si ngombwa yuko ingamba zivuye mu Bufaransa zikora no mu Rwanda. ariko niba zidukorera, Imana ishimwe, ariko ibyo ntanabitorera. izo ngamba ubwo n'ububabare bw'igihe gito umuntu yabutorera.
ariko kugeza akavuga ngo yuvuze yuko ingamba za korona zo kurwanya korona ari iturufu ese ni iturufu ryo kugera kuki? aravuga ngo ni iturufu leta ikoresha cyangwa se ubuyobozi bukoresha mu nyungu zabwo bwite. Izihe? Kuko zigomba kuba defined, state interests are defined. Inyungu za leta zigomba kuba defined. Ntabwo wapfa kuvuga inyungu za leta. Ese are you talking of social control? Aravuga ngo inkunga, aravuga ngo inkunga kugira ngo leta ibone inkunga. Leta ibone inkunga. Sinekereza yuko leta birashoboka, ariko sinekereza yuko inkunga leta yabona because of COVID yaruta umusaruro mbumbe w'igihugu uturutse imisoro y'abanyarwanda. Sinekereza gutya. Ikindi n'abagatanga izo nkunga n'abafite ibibazo byabo, ariko ikintu ushaka kukubwira ni iki? Iyo ubijyanye ukavuga uti ni nk'uko genocide yakorewe abatutsi nayo ari iturufu. Iturufu for what? Kugira ngo leta irakoresha genocide nk'iturufu kugira ngo igere kuki? Kugira ngo gucuruza ngo amagufwa ngo akabona amafaranga. Tubye abantu basura inzibutso bishyuza amafaranga angana iki mu gihugu? Gusura urwibutso ni nta hantu mu Rwanda nagera mpereye kubwo navuga rukomeye mu gihugu rwo ku Gisozi. Nta hantu nzi urwibutso bishyuza kugira ngo winjire. Nako utanze ni donation kugira ngo bakomeze ba maintaining urwibutso bakora inuza. Inyungu za economic zigomba kuba mu mibare. Inyungu za politiki zigomba kuba defined, zikamenyekana. Naho utaye a blanket statement gutya ni ipfobya. Impamvu natekereje kuganira iyi ngingo na Robert Mugabe, uretse kuba ari umunyamakuru uzi icyo communication bivuze, ariko ni n'umunyamategeko. Yego. Iyo tuvuze ipfobya ya genocide ni icyaha kiri mu mategeko, mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda, kandi ari icyaha gikomeye. Yego. Nshaka kuza kubivugaho nyine n'uri muri context turimo. Icyo nshaka kuvugaho ni iki? Ntabwo nshaka gushinja Yvonne. Muri iki kiganiro ntabwo ngambiriye kugira uwo nshinja, nta nyungu mbifitemo. Inzego zirahari zibihemberwa, nizumva ari ikibazo zizabikora. Ngiye ikibazo cyanjye ni iki? I'm just concerned ku muntu ushobora kuba agambiriye ibyiza ariko akabikora nabi, uburyo bishobora kumufata. Iki kiganiro cyanjye uburyo nawe cyamufasha kwirinda kwisabota. Yes. Iryo jambo twari buri Ikinyarwanda. Mu Kinyarwanda baca umugani. Katugite kwivangira. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo umugezi w'isuri urisiba. Umugezi utemba usanzwe utemba, ariko iyo utangiye kujya umanuka n'isuri uba urimo kwisi. Message afite yayemera, ariko ari ahantu atandukira. Ibintu bya genocide arabishaka iki? Niba hari ikintu atishimiye kuri Farge ntagikora ikiganiro cyihariye. Farge aravuga ko yarihiwe amashuri ariko abonye masters. Yego, ariko nimenye uko arya nuko agera ku ishuri n'ibindi bintu, n'abakobwa bakenera utuntu twishi no kugura izo za Cotex n'ibiki. Reka byemere icyo ko ari ikibazo, ariko bihuriye no gucuruza amagufwa. That's a very strong statement. Iryo jambo ni ijambo rikomeye. It's a brander. Ni ijambo rikomeye. Actually, bivuge buke kugira ngo inzego zibishinzwe zitabyumva zigahita zimujyana. Niyo mpamvu ndiri bwakirinda kujya mu mategeko no guhakana genocide.
kandi ikibazo cy'icyaha cy'ingengabitekerezo ntabwo kireba ngo niba ngo yenda ngo kuko wowe ufite umubyeyi cyangwa se mwe mwakoze jenoside ngo ni mwebwe muzi guhakana gusa, ngo therefore ngo wakorewe jenoside ntiyayihakana. Kandi ikibazo kumva ngo uwacitse ku icumu aho hajya haba ikibazo cy'aba genocide survivors tutajya twemeranyaho. They want to own genocide, like kubera ko bayikorewe nibo bayizi gusa, nibo bazi reality. No, ntabwo nibo bazi. By the way, genocide ntabwo ari icyaha gikorerwa umuntu umwe, babiri, batatu, bane, ni icyaha gikorerwa inyoko muntu. So I have a stake. Igihe wavuye Uganda muri genocide, umunyarwanda haruri afite stake kugira ngo icyo cyaha kitazongera kuba. Uwacitse ku icumu afite stake ikomeye. Nta muntu udafite stake, nta muntu udafite uruhare kugira ngo jenoside itazongera kuba, kandi ni no guhembera ipfobya rya jenoside. Iki kintu ndakivuga, none se abantu bahagaritse jenoside batayibona, wahagarika jenoside utabonye? So mbe kwigira nkaho yahagaritswe n'abamarayika bavuye mu ijuru gusa. We fought, twararwanye, duhagarika, twirukana n'igisirikare cy'ikishije na leta yari yishigije ivaho. Twarayibonye abantu bapfa, imija, abagore bapfomozwa kugira ngo abana bari mu nda bavemo, abagore bacumutwa ibiti mu bitsina. We saw it with our eyes. So kuba ari genocide survivor ntabwo bivuga ngo afite ijambo kundusha. No. Ariko nanone ngira ntabwo kuba ndi mu bayihagaritse cyangwa se n'abandi bose bayihagaritse ntabwo bahisha uburenganzira bwo kwihakana. Do you get my point? Yeah. Hari n'abantu bari muri opposition bikingira mu guhakana jenoside. That's very serious. Kandi kubera ko bashaka support y'abantu babahereza amafaranga, bamwe bahunze inzego z'ubutabera mu Rwanda bakurikiranwe ibyaha bya jenoside, bari iyo ngiyo babonye amafaranga bamaze kwinjira muri system z'abazungu, ari bashobora gucontributinga muri ayo mashyaka yabo, bakiza n'ingengabitekerezo ya Parmehutu. Nabonye wahoze ari Minister of Foreign Affairs, ibintu bimwe amusore, ibintu bimwe bigezamo ngashaka kurakara. Ari Minister of Foreign Affairs Anastase Gasana avuga ngo Parmehutu ngo ni ishyaka, ngo se ngo ni icyaha kuri bamwe. No, Parmehutu yari ishyaka, ariko ikibazo cyari aho ibitekerezo byari inyuma y'iryo shyaka. Parti pour le mouvement d'émancipation des Hutus, Parmehutu. Ibyumvire kuva ku Rwanda nirwo rwabo gusa. Umututsi ari umwimukira akwiye gupfa. Ibyumvire ntabwo akwiye kuba kirata. Kuba yirata afite ikibazo, afite imungu iracyamumunga. And nuko ati ibyo yavugaga hano ari mu butegetsi, hari Minister of Foreign Affairs birebe. Yahinduye imvugo cyane, kandi yahinduye imvugo asubira ku mwimerere we wa party. Ndayisubiramo, party du mouvement pour l'émancipation des Hutus, Parmehutu. MDR yasubiye muri MDR, Parmehutu. That's the fact. Na Rukoko bari yarasubirayo, na leta yaratewe itagiye kuparikinga, yumva icyayikiza no gusubiramo ku ivuko, ariko rifite ingengabitekerezo yo kumara abantu amacakubiri. So you talk about that and then you come tell me you're a politician. Ntabwo ujye wambwira ko uri umunyapolitike. Mbanze icyo manganye nacyo cyari cyo. Ashaka ko nanjye mbaho, ntabwo twakubyumva kimwe. Yewe
hariya njya numva banyurira ngo nabaye umusirikare ngo sinigenga mu bitekerezo. wagiye mu gisirikare ryari? Ibyo si ngombwa nuko nakinyuzemo, ariko bibaye ngombwa nasubirayo. Usanye iyo myumvire nasubirayo. Kumbwira ngo sinemerewe kubaho ntabwo twabyumva kimwe. Nanjye I can fight for my right to be. So iyo myumvire niyo n'itegeko ryo guhakana jenoside no gupfobya jenoside niyo shingiye, niyo abantu bahanganye nayo muri constitution, mu mahame ya mbere. Iyi leta yiyemeje kurwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo. nshaka ko ukikiri ko ibi bintu uhita uvuga ku tuntu tubiri, kuko turi Robert dufite abantu turi guha ubutumwa bari kudukurikira. Gira ikintu uvuga ku bijyanye n'ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ubibangikanye no kwirinda ingengabitekerezo ya jenoside, kugira ngo n'uwaba abyitiranye cyangwa se ashobora kugwamo uwo mutego abashe kugira icyo akuramo. Ubivugaho iki? Reka nkubwire, iyo mba hariya ni Mugwiza cyangwa Iva irya Mugwiza. Irya Mugwiza. Okay. Yvonne, gereka nkoresha Yvonne. Ibyo bimbangukiye. Iyo mba Yvonne, yari ikibazo ku mikorere ya FARG. Mba narakoze ikiganiro cyihariye. Urumva? Ngavuga ku kibazo kirimo. Nashaka no kuvuga ni yenda uburyo leta ushaka kurega leta kwipolitisayizinga genocide yakorewe Abatutsi, nabyo ngakora ikiganiro cyihariye uburyo mbona iri very much politicized. Urumva icyo mvuga? Ariko kubivanga byatumye byica n'izina rye. Ubu nanjye biriho birangora kuko ari haranyibutsa n'abandi. You get the point? So kumbwira ngo hari abaduhishe, nanjye ndabashimira ko hari ababahishe, ariko dufite na cases nyinshi cyane zabahishaga bamwe bakabasiga mu nzu bakajya hanze bakica abandi. Ese ikibazo cyari ubundi the idea yo gufata imipanga gutema abaturage, what was the problem? Icyo nicyo kibazo rega, nicyo kibazo kiri mu ngengabitekerezo, nicyo kibazo kiri mu ngengabitekerezo ya jenoside, ni nacyo kibazo kiri mu yakana, nicyo kibazo kiri muri jenoside. Ubundi wabikoze, what was the problem? Ari ugambiriye kumara Abatutsi. Niyo mpamvu leta nayo yageze aho yishimangira ko ari jenoside yakorewe Abatutsi. Iyo myumvire twayemera, naho naba n'umusaza rukukuri, iyo myumvire ikongera kugaruka, I would pick up arms and fight you. Uko waba umeze basi nkagwa ku rugamba. Kandi naho haza umuntu ushaka kumara Abahutu, nabwo narwana. Okay, niba uvuga ko batabaho Abahutu n'Abatutsi, that's okay, ubwo nta kibazo gihari. Ariko nuzi utekereza kuvuga yuko waza kumara Abahutu, nanjye dufitanye ikibazo. Waza uvuga urashaka kumara Abatwa, nanjye dufitanye ikibazo. Ntabwo ndi umu-activist w'Abatutsi, ndi umu-activist w'Abanyarwanda. Kuvuga ngo ubwoko bwa buri superior bya bindi bya Adolf Hitler akora super race theory usiziri wizi ngo arakaze cyane ngo amara na uriya mudamu kuvuga ngo leta ngiracuruza jenoside ngo ari ababakishije ngo iki ngo abantu ngo kongera kwikorera ngo abapfuye ngo barambabaje ngo ariko abantu ngo kongera kwikorera ngo turago bahunga ngo nibizongere kuba ntibizongere kuba, ariko bazi impamvu bahungaga. Robert Mugabe bazi yuko na leta yari iriho ya ex-FARG ku rugamba yafataga abaturage bafite imipanga, bafite n'intwaro za gakondo bakabashyira imbere, bo bakaza nyuma, abaturage bakabyemera.
Robert. then leta nihunga nabo bagahungana nabo. Is that icya kabiri? Nakubwiye hari ibyo ugiye ishyigikiye Yvonne. By the way, now kugira ngo byumvikane neza, njyewe Yvonne mu bibazo yavugaga bimwe narebye ngasanga ari ibibazo bifatika. Ndaguha urugero: gusenyera abaturage ku nyungu za bamwe mu bashoramari cyangwa ku wundi muturage, kugira ubutaka mu Rwanda. Icyo kibazo nanjye ndakibaza kandi it's a genuine ikibazo. Kuki dusorera ubutaka? Okay, ibyo yenda leta ibishaka imibereho, ariko kuzamura imisoro no kugira ngo dusenga babukodesha nabyo sibyo. Umusoro w'ubutaka gukama abaturage nacyo ni ikibazo numva kiri genuine. Umuturage ni umupagasi wa leta, of course ahubwo yabivuze ashaka kugaragaza niba leta igukodesheje ubutaka yarenze kazamura imisoro. Abana bato n'abasaza kutajya mu nsengero, ibyo ngibyo sinari nabizi ariko nabimenye. Icyo ngicyo nshaka ko nacyo kivugaho. Ukuri guhari nta nubwo ari byo mu Rwanda gusa. Uburenganzira bwo kubaho, ireme ry'uburezi, ireme ry'uburezi, akavuga kuri language change. Kuri jyewe nsanga reaction ye yabaye exaggerated, kuko biransaba research kugira ngo menye niba icyashubije inyuma ireme ry'uburezi mu Rwanda ari change of the language, nguko bahinduye bakajya mu Cyongereza. Ni kugira ngo mbimenye, kubera ko iyo bigenda gutyo. Ariko yenda nuko niba barashyize amasomo yose kwiga mu Cyongereza byakumvikana, ariko leta yakagombye kuba yarashyizeho transition. Ariko sinzi n'ubu niba kikiri ikibazo nawe. Icyo ngicyo twakireba. Unstable education policy, ibyo nanjye buri minisitiri ugiye agashyiraho policy ye ya education, icyo ni ikibazo. Covid ni iturufu, simbyemera gutyo, ariko urebye ibibazo byose avuga ni ibibazo bikomeye kandi bifatika. Gusa ikibazo kirimo uburyo bipakeginga n'uburyo yisabotagenze kuri icyo kibazo. Ari naho yahaye abadashaka ko avuga. Bibiliya iravuga mu rwandiko Paul yandikiye Timoteyo ngo mu minsi ya nyuma hazaba ari ibihe bigoye. None akavuga ababyeyi bazabatumvira abana ibiki, abantu bikunda bakunda imiya, badakunda babo ibiki. Ariko hari ikintu avuga gikomeye: muri icyo gihe abantu bazaba badakunda ukuri, kuko amatwi yabo azaba barya, bazigwiriza abigisha bahwanye n'irari ryabo, baziziba amatwi ngo batumve ukuri. Ibyo Yvonne avuga ni ukuri, ariko ikibazo kiri ni kimwe, nitandukanyijeho nawe nekereza ko yisabotagenze muri message no muri advocacy. Reka sha advocacy guhaguruka ngo uvugira abaturage n'iki, ntabwo ubyuka rimwe ngo ibyo ufite byose ubirunda aho ngaho, uratana ukagwa mu mitego nk'iriya. Yenda je simbiza ashobora kuba yenda apfobye genocide, afite iyo myumvire yo gupfobya genocide, cyangwa se ashobora kuba yisabotagenze. Ariko ibyo bintu byo kwisabotaginga biriho birica message. Robert, reka Yvonne iryamugwiza idamange wamuvuzeho, uvuga ko hari ibibazo yagaragazaga n'abandi bagaragaza, bavuga ba Ingabire Marie Immaculée, nawe twaraganiriye akatwemerera ati nanjye hari ibibazo Habineza nkubwe Ingabire Marie Immaculée, yego yagiye avuga ati nanjye ibibazo by'imisoro y'ubutaka ndabyemera n'iki, ariko yakoresheje inyito abajya ku Kwezi TV baza kubona icyo kiganiro, yakoresheje inyito avuga ngo genocide ni igiti kiturirwa. Genocide ni igiti kiturirwa. That's true. So nyambwiye ngo ibyo yavugaga byose wenda nubwo yemera yuko atari abandi bantu cyangwa se izindi nyungu wenda z'abamushutse, ariko reka ibyo byose tubyihoreze. Aho gadasaba biperereza ibyo reka tunabyihoreze. Ni Burese afite opinion niyo mpamvu navugisha Ingabire Marie Immaculée uyu munsi navugisha Robert, kuko uretse n'ibitekerezo. Ariko nanjye nemera ko genocide ntabwo ari igiti cyurirwa.
nta nubwo byemerewe kucyegera, Yego. nta nubwo wemerewe kucyugamamo igicucu, nta nubwo wemerewe kugitemamo imbaho, nta nubwo wemerewe kugicaho umutozo. Ureke ibi ngibi byo musigaye mwiborosa dukoresheje borosada, kera twacaga ku giti umutozo ukoza amenyo, nta nubwo wemerewe, nta nubwo wemerewe kucyugamamo igicucu. gira inama uriya mugore sofa, kuko inama ya mbere nyine nuvuga uti hari ibyo yamaze kwisabota ubwo yarabirangije, ariko se sofa aho bigeze k'uyu munota inama wamugira ni iyihe? Nabonye asa nk'ugikora ibiganiro, hari ibintu ushaka ko akiriyaringa kugira ngo ye gupakira ingingo nyinshi mu kiganiro kimwe. Icyo ni icya mbere, ye gupakiramo ibintu byinshi. Ikindi najya avuga ingingo basavuge nk'ebyiri, ye gupakiramo cyane. Icya kabiri atuze. YouTube irahari, amamega arahari, nawe arahari, ntacyo agiye kuba, natuze. Ye kuvuga ibintu nk'aho bamubwira yafashe biriya ngo jye sininyagupfa, natanze telefone zanjye, ibi intwaro yanjye mfite n'ibiriya. No, freedom of speech na advocacy ni ibintu bijyana, kandi bigusaba kuba wowe wemera kuri safe. Umutekano ntabwo uterwa, ntabwo ubukesha ibiri hanze. Wakomaze ku gipangu cyawe cyangwa utakomaze ku gipangu cyawe, umutekano uba ugomba kuba muri wowe. Derivaringa ibyo uvuga bihereze ko utanga bike, kandi utanga mu gihe utekereze kenshi, kandi urebe n'ibyo uvuga uburyo bivugamo, he kugucika ingiro zimwe uburyo ziguteza ibibazo. Cyane cyane mu advocacy ni ikintu kidakunzwe mu Rwanda. Abantu matwara barya baranga kumva ukuri. Niba uvuze ukuri rero, muri ibyo mugira inama kuri ibyo wabonye ko yakoze nk'ikosa byo ubimugireho inama. Icya mbere ngo nsobanukirwe icyo atekereza kuri jenoside, nakora ikiganiro cyihariye icyo atekereza kuri jenoside, anasobanuremo ukuntu ducuruza ukuntu leta icuruza ayo magufwa, imibiri, asobanure n'ibibazo abonamo cyihariye kuri jenoside, kugira ngo twumve, kugira ngo numve niba ari ibibazo bindi ashaka kwitiranya cyangwa niba ari imyumvire ye. Nidusanga ari imyumvire ye, inzego zimufunga zirahari. Ariko nidusanga ari ibintu yibeshyemo, anapologizinga, asaba imbabazi. Asaba imbabazi. Gusaba imbabazi rega ntabwo ari ubuswa, ariko asaba imbabazi cyangwa n'ibiki, twabanje kumenya exactly cyabitekerezaho. Kuko gusohora statement gusa gatoya kuba avuga ibintu byinshi akanyuzamo kariya, ntabwo nahita muciraho urubanza ngo ari harapfobya jenoside iki. Ariko kuko hari abantu benshi badashaka ukuri ko Yvonne avuga, ko kujya hanze babona aho buririra, they take it out of proportion, bakabigira byacitse, inzego zigahaguruka. Nk'ubu uriya mugabo uyoboye komisiyo ya senerije yo kurwanya jenoside, ndetse n'uriya mushakashatsi wa jenoside Tom Ndahiro, I don't know who feeds who. Sindamenya uwonsa undi kuko arahari. Nimwejya numva hari ibintu Jean Damascene avuga bifite ishingiro mu mategeko by'ikibazo, ariko iriya mvugo yonyine genda umucamanza iragoye cyane kugira ngo cire umuntu urubanza. Biransaba yandi magambo, biransaba ubusobanuro, biransaba kumva context, biransaba ikindi. Ariko iriya mvugo ye it's absurd, nikosa yarakoze, actually ni icyaha yakoze, gusa ashobora kureba uburyo bisobanura kugira ngo uravuga ko icyaha karinde, uvuga ko icyaha ngo ni icyaha yakoze ninde? Oya, nuza Yvonne yakoze icyaha. Okay. Ako kiriya cyaha turashaka kumenya imitekerereze ye kuri jenoside, n'uburyo imibiri icuruzwa, n'inyungu leta ibifitemo. Ikindi yenda navuga ibintu byo kubwira ngo rubanda, yuvuze
ariko hari amagambo y'ikinyarwanda meza ariko ubu ngubu uzana abantu bagahita bazi icyo uri bwo kuvuga. interahamwe bivuga abantu bakorera hamwe ariko ryarangiritse. Ikindi impuzamugambi yego cyari ijambo guhuza umugambi ni byiza, ntabwo tugiye gukora inkuru nge nawe twicaza kuvuga tugiye guhuza umugambi uko tubigenza, ni ryiza ariko ryarangiritse. hari ikintu ushaka kuvuga, cya kintu cy'abantu bakiri mu myumvire ya emancipation de Hutu. Rubanda nyamwinshi mu Rwanda iyo ubivuze ntabwo uba uvuga abantu bose cyangwa abantu benshi, tuba tuzi icyo uvuga. We know. Turabizi. Iyo uvuze rubanda nyamwinshi uriho uravuga, urakoresha exactly imvugo yakoreshwaga muri 59. Urakoresha imvugo yakoreshwaga no mu manuza mu mamitingi. Tuba tubizi aho bikura, aho bituruka. Ahubwo rubanda nyamwinshi bararengana, rubanda nyamwinshi bakwiye guhaguruka. We know what you are talking about. Iryo jambo ukuntu nawe nsa ko nari mwumvanye, that's a problem. Ivan hari uko nabyumvisemo. Nsengimana atabara ibyo yavugaga. Mbareba no kuri WhatsApp no kuri Facebook, rubanda nyamwinshi barababaye, rubanda nyamwinshi bararengana. Tuba tuzi icyo uvuga. Iyo mvuga yahituruka ni muri Muvuma du emancipation pour Hutu. I'm not a politician, singorana n'inzego za leta nta nubwo nzikorera, ariko giye ubivuze jyewe Mugabe aho ryamye ndahindukira sinongera kubona igitotsi. Iyo numvise ijambo rubanda nyamwinshi barababaye bahaguruke, mba numva icyo uvuga. Warangiza ngo abantu ntibazongere kwikorera, ngo turiya turago bahunga, nukomeze myumvire bazongera. My brother, kuri jenoside ibintu birakomeye, no ku macakubiri birakomeye cyane kurenza uko bamwe mu byumva, and nicyo kintu by the way njya murizaho n'iyi leta gikomeye. I know genocide, narayibonye n'amaso yawe. So what are you telling me? Naranafunzwe njya mageragere, nabanye n'abayikoze nabo, most of them they regret. Nicyo nagiye kukubaza. Twajyaga twicara tukaganira about genocide, n'abingaging kugeza aho kuvuga bibaye icyaha muri gereza. Haje umuyobozi uvuga ngo abantu ntibakavuge, bakagenda bumviriza abandi, bagatanga raporo, abo bagakubitwa, bakagiruka nabi ngo bavuze. Ahubwo twayaga tuganira kandi ibintu bizakemura ibibazo abanyarwanda bafite. By the way, for the government, ibibazo bimwe Yvonne avuga birahari kandi ikibikemura ni ukuganira. Tuvuge bino bibazo tubona, ariko urubuga tubiganiriramo. Umuntu atajya kubivuga ari uko arakaye, akava agatomboka kuri akavaho rimwe akaninyuramo, niba hari n'ibindi yarahisha akabivuga, cyangwa se niba atabifite agaciko. You get to my point? Sinemeza yuko uriya mugore afite ingengabitekerezo cyangwa se ahakana jenoside, simbyemeza. Ariko imvugo yo ishobora gufatwa ngo ahakana jenoside, okay? Sinemeza nanone ko ari innocent kuko simuzi, atabivuze ndafite undi mugambi, I don't know. Ariko ikintu ushaka kubwira nuko hari mu mategeko bahana intention, bahana intention. Icyaha kigizwe n'ibintu bitatu: material element, legal element na intention, motivation. Ntabwo ushobora gukora icyaha utagitekerejeho. Kubita umuntu gute? Kumukomeretsa umuntu wenda, cyangwa se kwica umuntu utabishaka. Ariko icyo cyaha nacyo gifite igihano gito kubera ko wabikoze utabishaka. Ariko ugomba nawe kudusobanura ko wabikoze utabishaka.
tukabona ibimenyetso yuko utabishaka. Ukeneye ubwo burden of proof, icyo twita burden of proof, sinzi ukuntu umutwaro wo gushaka ibimenyetso uvuye ku mushinjacyaha ugiye kuri wowe wiregura, ugomba kudusobanurira yuko wamwishe utabishaka. So iriya mvugo yonyine kuri jye ntabwo ihagije, ariko nkeneye kumenya ubundi arabyumva ate. By the way, niba munavugana uzambwire basi dukore ikiganiro babiri, wowe duhuze kigere kugira ngo numve neza uko atekereza. Umuntu yenda hari abagabo nihagwa abandi nitwumva adafite iyo ngengabitekerezo, twumva ari ukuntu atekereza ukundi jenoside. Yerega n'umuntu, reka mbabwize ukuri mu Banyarwanda, it's your right, ni uburenganzira bwawe kudakunda FPR Inkotanyi cyangwa Perezida Kagame, ni uburenganzira bwawe, ariko ubwo burenganzira ntabwo bukujyana mu guhakana jenoside. Ni uburenganzira bwawe pe. Nanjye kutankunda Mugabe ni uburenganzira bwawe, no kumva udashaka kumbona wihangana urebe hirya, ariko nanjye mfite uburenganzira bwo kubona no kuvuga ibitekerezo byanjye. Ariko hakagombye kuba ibiganiro bifatika mu baturage, ibiganiro bitari inzego za leta zigenda tugiye kumvisha abaturage nibumva tugiye kubumvisha. Igihe kirageze yuko ahubwo tugiye gushaka ibitekerezo mu baturage. Ese iki kintu cya corona abaturage habeho n'ikiganiro n'igishaka cyo kuri televiziyo, mu telefone, dutelefone basi dukoresha email cyangwa Twitter ku ngamba zo kurwanya corona, murazumva mute? Leta ye kuziharira, kuko hari wa mugani ingamba zimwe ziba zimeze ukuntu wibaza ibintu byinshi. Ndaguha urugero, ingamba ziriho ziragaragaza ko ziri effective. Guma mu rugo yagabanyije imibare, ariko hari ibibazo byinshi kuri corona. Mu by'ukuri n'abatubwira ko tuyirinda ntabwo bayizi, kandi na gake bayiziho, nta na gake. Ndaguha urugero, abantu baraye ku buriri ari batatu, uraye hagati arwaye corona, waraye inyuma n'uwaraye imbere nta corona barwaye. Biyorosa ishuka imwe, uri giti n'umwe, barara ku gitanda kimwe. Wabisobanura ute? Bahumeka umwuka umwe. Niba corona yandurira mu mwuka, niba yandurira iki? Ariko how comes? Icyaka tuvugege niba mfite ubudahangarwa cyangwa se umuntu ashobora kuyirwara ngo akayikira atabizi, uwundi kuko turi batatu ku buriri. Sobanura. Cyakabiri, ukabona abantu bari muri COVID treatment center basezereye umugabo w'imyaka 60 basezereye n'umukobwa w'imyaka 13. Bya bindi bamubwiraga yuko COVID idapfa gufata abana, actually sibyo. Ariko ibyo ngibyo inzego za leta ubu ngo baragenda baravuga yuko COVID ifata umwana, ifata umusaza, ifata umusore, cyane ko tugiye muri ibijyanye na siyanse ariko ya biology. Yandurite cyo kwandura cyo ntabwo nizera. Kwandura baravuga yuko inyura mu mwuka, yenda no ahantu wafashe uburyo wifata ku munwa. Ndakunguhaye ingero z'abantu bararana. Biology nzi ku kintu bita immunity cyangwa se ubudahangarwa bw'umubiri, ntabwo turebera gusa mu myaka, turebera ubundi burwayi ushobora kuba ufite, turebera uko usanzwe urya. Ubudahangarwa bw'umuntu ntabwo bushingiye gusa ku myaka. Hari umusore w'imyaka 15, umusore unafite ibigango, ufite ubudahangarwa bw'umubiri buri hasi kuruta aza w'imyaka 60, wiririye neza, ukirya neza, udafite indwara nyinshi. Ubudahangarwa bwo ni ikintu tutashingira gusa ku myaka. Ariko ni ubudahangarwa, niba ari ubudahangarwa on bacteria nabyemera, ariko ubudahangarwa on virus, we are talking about a virus. Yenda ushobora kutamererwa nabi ariko virus yaba yakugezeho. Ibyo kwandura byo ni indi issue. Sobanura fenomene uko abantu batatu, umwe urara hagati, none se Robert, bamusanga na COVID, abandi bakapima bagasanga nayo.
Robert, ibyo bintu rero sindigusobanurira kubera ko WHO nayo iracyemera yuko hari ibintu bitarasobanuka kuri covid. Ndibuka mu ntangiriro za 2020 utarajya kure, mu ntangiriro za 2020 bemeraga yuko bavugaga yuko batugiraga inama ngo wikambara mask, face mask yagenewe abaganga. Yego yes, sibyo niyo babaza kwemera batariko oya leta hano yaje kubwira abaturage gube kwiyambara yakotigaga WHO iza guhindura imyumvire. Ihinduye rero kuko ikintu yagendeyeho na assumption nazo ntabwo ziri scientific cyane, ninuze n'ibintu ya navuga ngo nibyo yavumbuye. Yabonye ko ibihugu byashyizeho itegeko, hari ibihugu byo muri Aziya byavuze ngo nyamara mwambara agapfukamunwa bitabibwirijwe na WHO, babona biri effective. Bagati rero ibihugu byakoresheje mask, ariko ibyo ni nko kuntu ko gushaka icyagukiza cyose utitaye ku cyuri bumwe cyari. Yego, so WHO nayo aka gapfukamunwa impamvu tukambara two reasons. One, tukambara kugira ngo umwuka wawe utangiraho ufite virus cyangwa nanjye nyifite utakugeraho ngakwanduza. That's one thing. Icya kabiri kugira ngo napfa kwikora ku munwa, uburyo niba nakoze ahantu hari virus nayiyanduza. Yego, iki ni ikibazo. Ndaguha urugero ebyiri, ntabwo bisobanura byaba abantu batatu urara hagati dupima tugasanga afite covid, abandi na covid bafite. Biracyari muri amayobera ya covid. Therefore niba abantu barara mu cyumba kimwe bahumeka umwuka umwe, biyorose ishuka imwe n'uburingiti bumwe, baganira bagasajya no ku isahani imwe, aka nta kintu kamaze hagati y'abo bandi batatu. Aka nta kintu kamaze, kandi nta nicyo bimaze muri society. Ndagu urwo rugero kugeza bataransubiza kiriya, in which circumstances umuntu umwe mu bantu batatu yandura bararana. Ariko njye nakigusubiza uko mbitekereza, hari umuhanga muri science, kubera ko yaba covid yanduriraga mu mwuka, bari abantu babiri baba baranduye base bakayikira batabizi. Ariko ibintu uri kuvuga ni cases zitari rusange, ntabwo ariko hose bigenda. Cases nyinshi dusanga mu muryango myinshi, iyo umuntu umwe mu muryango basanze yaranduye, basanga abantu bakunze kuba bari kumwe akenshi baba baranduye. Ariko bishoboka ko abantu batanu bari mu muryango haba haranduye bane, umwe katuvuge ko ari umugabo n'umugore, umugabo anasomana n'umugore, sibyo? Uri kumva uburyo contact ingana ataranduye. Ibyo ugasanga umugabo yaranduye, umugore ntiyanduye. Yego, ibyo ni mpamvu uri bubyemerere, barasomana, mpamvu uri bubyemerere, barakora imibonano mpuzabitsina, icyuya of course yabaye n'umwuka. Ndi bubyemerere icyorezo cya agakoko gatera sida, tuzi nonongeye nabo nzi personally umugabo n'umugore bamaranye imyaka, sibyo? Ariko umwe yanduye, uzaho bitandukaniye se uburyo byanduramo, kubera ko yego, ariko sexual intercourse zitandukanye cyane n'umwuka. Umwuka mu magambo abantu uko tugiye kubivugizwa haracyari yobera, uko niko yandura turabyemeranywa. Ariko igituma umuntu wese nacyo ntabwo tukemeranya. Je sinemera, simfite ukuntu nemera nashidikanye yuko corona yandura mu mwuka. Ariko ndi bavuga amatembabuzi mu mama mutu matembabuzi, kandi umugabo n'umugore basomana, umugabo akayirwara. Amatembabuzi ari kuvuga y'umuhenoza mu myanya y'ubuhumekero, no kuvuga yo ukoroye hari sinzi kuntu nabyita mu Kinyarwanda particles zo gukora. Yego none se umuntu yakorora turarana turi batatu nangireho koko, ariko mwagiye muri kaguka. Rafatira kingingo haracyari miyobera. Icya kabiri iyi akangaka gafata at least more than 30% ya carbon oxide umwuka dusohora, kakagumisha 30% ukagumamo hano tukawumeka ugasubiramo, kandi n'uburozi ugabanya ubwo burozi bwinjiye mu mubiri bugabanya immunity. So Robert, reka nzagushaka ubutaha, reka tubyihorere, reka nzagutumire mu kiganiro n'umuntu w'inzobere mu by'ubuzima cyihariye. Geragwa n'inzobere, none ndavuga nzagutumira mu kiganiro turi kumwe n'umuntu w'inzobere mu by'ubuzima. Yego, asobanurire kuko afite ibibazo byinshi kuri corona. Ikindi
korona mubona ko no ku rwego rw'igihugu wagira ngo nta yindi mibare y'abantu bagipfa bakicwa n'indwara zisanzwe, abantu bose basigaye bitwa na korona, niyo mibare igezweho, niyo ivugwa. ako nanjye nakatekerejeho ukuntu hari ubukangurambaga RBC yajyaga ikora kurwanya kanseri, kurwanya diyabete. Kanseri yajemo ejo nabwo haje kubera ko fasitereda birimo, ariko harashize igihe indwara twita ko zitandura. Malariya kugeza ubashaka kuduhereza imibare malariya muri uyu mwaka ushize 2020 cyangwa se kuva mu mwaka kuva mu kwezi kwa 9 k'umwaka ushize kugera muri uku kwezi kwa 2 abantu bishwe na malariya ni bangahe, tubagereranya iyo mibare niba ingana n'abishwe na covid, tumenye umwanzuro dufata. So Robert, reka ikiganiro cyaje kuri ikiganiro ngira ngo ariko akantu kamwe shaka kuvuga ni gatoya, uko midi isakuza n'inzego za leta zisakuza covid niko abantu bitwa n'ubwo, uko iyo abantu bagize ubwo iminota iragabanuka, cyo ndabirangije. So reka nshimire umuntu wese wakurikiye Ukwezi TV, nshimire umuntu afashe umwanya akari ikiganiro ishaka kumbaza wakimbaza. Ngira ngo Robert we n'umuntu so n'ubwa mbere twari tuganiriye, by the way sinubwa nyuma ndakeka kiretse n'utongera kunshaka sinubwa nyuma, sibyo ko nanjye ngiye kongera kugaruka muri midi. Welcome back. maze kwitegura. Welcome back. So icyo navuga cyo umuntu wese aduha igitekerezo ku ngingo twaganiriyeho, utubwire wowe ubibona gute. Ni bya bitekerezo byubaka no kugira ngo twese turebe uburyo twakubaka umuryango nyarwanda, twakubaka societe yacu. Ngira ngo umwanya no wanyu mutubwire, kandi Robert nibaho munenga hari ikintu ntakunda, kutaza ngo ngo Robert wabeshye nkagutuka, simbikunda. Buretse ako kantu abantu benshi batukana ko badafite ubushobozi bwo gutekereza. Yego ngo baguchallenge mu bitekerezo. Nabonye interview y'umusore wakoresheje avuga kuri wa Madame Yvonne. I'm very shocked. Ari aravuga ngo dukeneye abantu baza bafite ibitekerezo byiza. Ni ibihe yatanze? I challenge him to face him mu kiganiro, abwira ibitekerezo byiza afite cyane kuri politike y'imiyoborere y'iki gihugu. Nicyo kintu batavuga, usibye kuvuga ko the president twamuhawe n'Imana, no kuvuga yuko iterambere aho turigeze na iki, no kuvuga na wasenye ibiki, slogan so muri amatorero bashyira mu nibindi. I need abantu bavuga bati genda tekereza neza kuri izi policies izi ndabona basi u Rwanda kugeza ubu hahinduka iki, hakwiyongera iki, basi duhure tugane. So even last time twari kumwe hano, I challenged them, bamwe mu banyapolitike muneko ntabwo nabuze no dukore nta wigeze aba interested kugira ngo nuko ibyo nabashinjaga ari byo, they are political entrepreneurs, bari nabikorera ku giti cyabo muri politike. Ariko sha ikindi sha ndabonye nako batagiye kugeza amaguru make, babandi bazakuzaga ngo barashaka kurwana. These people are damn dense. Muri politiki ntabwo ibyo bikora bibiri bashatse bamwe bazananyishyura nkajya bagira inama muri politiki. Igikenewe ahangaha ni iki? U Rwanda ubundi ikintu rukeneye ibintu, rukeneye itangazamakuru, rukeneye abaturage bavuga ibibazo byabo bakanagishwa inama na leta. Cya gatatu rukeneye security twese duhurizaho. Ibindi byose twakwiteza imbere, buri muri yakwiyubaka ku giti cye. Hari umuntu ushaka ubuse akazu kari yapfaga nabonye gatoya, uragera ngo ukarema arakishimira, arakora amanywa n'ijoro ati byibuze nubaka inzu nk'iyi ngiyi aho twicaye tuganirira. Ibyo kwiteza imbere na leta iteza imbere umuturage niba zakurushye. Umuturage yiteza imbere, none se leta igiraho amafaranga ihereza umuturage buryo yakwiteza imbere? Nayo ni amafaranga yakuye mu misoro ikongereka. Leta nta mafaranga igira, cyo ni icya mbere. Cya kabiri, leta nta muntu yateza imbere.
umuturage yiteza imbere. Ubuyobozi icyo bukora bushyiraho policies abaturage bakurikiza kugira ngo biteze imbere. Ni ku ruhare rwawe, ni ku ruhare rwanjye kugira ngo twiteze imbere. Ibyo bintu byo kuvuga leta dufashe nabyo ni ibintu bya nyakatsi. Leta nta kintu yagufasha keretse wapfuye baragushyingura. N'abadukurikiye nzi ko babizi ko Robert ni umuntu ukunda kuganira. Hari ingingo zindi ndi gutegura ngira ngo navuga ngo naho ubutaha. Nta kibazo ndahari. Urakoze cyane kandi turagushimiye ku mwanya waduhaye. Uzabwire Tom Ndahiro ko nshaka ko tuganira. Yego. Tom Ndahiro ni propagandist, arihisha muri research. Urakoze. Ubwo nindi proposal y'ikiganiro. Bivuze on air. Zamubwire ko Mugabe Robert ashaka ko dukora ikiganiro maka. Urakoze cyane.